Umugoroba mwiza bakunzi b'amakuru y'iteganyagihe mugizweho n'ikigo cy'igihugu cy'ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda. Ugiye kubagezaho nitwa Felix Mucyo. Kuri uyu munsi rero mu masaha mu gitondo tukaba twaramukanye ibicu byiganje ahenshi mu gihugu ndetse n'ibicu biringaniye n'ibihe by'izuba ku masaha yo ku gicamunsi. Ku munsi w'ejo rero n'ubundi hateganyijwe naho ibicu biringaniye ku masaha ya mu gitondo ndetse n'ibyiganje ku masaha ya nimugoroba n'urunyuranyurane rw'ibicu. By'umwihariko rero hateganyijwe kandi umuyaga uzaba uhuha uturuka mu gice cy'intara y'Iburasirazuba. Uwo muyaga rero ukazaba uringaniye ku munsi w'ejo rero by'umwihariko ku masaha ya mu gitondo mu gice cy'intara y'Amajyepfo hateganyijwe ibicu biringaniye ku masaha ya mu gitondo. Ubushyuhe bwabo buri hagati ya dogere Celsius 13 ndetse na 15. Akarere ka Huye, Nyanza ndetse na Ruhango bikazagira ubushyuhe buri hejuru ugereranyije n'utundi turere two muri iyo ntara. Naho mu gice cy'intara y'Iburengerazuba ku masaha y'ejo mu gitondo naho hakaba hateganyijwe ibicu biringaniye ku masaha mu gitondo. Ubushyuhe rero bwaho buri hagati ya dogere Celsius 10 ndetse na 16. Akarere ka Rusizi kakazagira ubushyuhe buri hejuru ugereranyije n'utundi turere, naho Akanyabihu kakazagira ubushyuhe buri hasi ugereranyije n'utundi turere two muri iyo ntara. Mu majyaruguru y'igihugu uturere twaho ku masaha y'ejo mu gitondo hakaba hateganyijwe kuramuka ibicu biringaniye. Ubushyuhe rero buri hagati ya dogere Celsius 11 ndetse na 15. Akarere ka Musanze kakazagira ubushyuhe buri hejuru ugereranyije n'utundi turere two muri iyo ntara. Mu burasirazuba bw'igihugu ku masaha y'ejo mu gitondo naho hakaba hateganyijwe ibicu biringaniye. Ubushyuhe bwaho rero buri hagati ya dogere Celsius 13 ndetse na 15. Akarere ka Kirehe kakazagira ubushyuhe buri hejuru ugereranyije n'utundi turere two muri iyo ntara. Umujyi wa Kigali naho hakaba hateganyijwe kuramuka ibicu biringaniye n'ubushyuhe buri ku kigero cya dogere Celsius 17. Ku gicamunsi ku munsi w'ejo hakaba hateganyijwe ibicu byiganje ndetse n'izuba mu gice cy'intara y'Amajyepfo. Ubushyuhe rero bwo hejuru buri hagati ya dogere Celsius 23 ndetse 22 ndetse na 25. Akarere ka Nyamagabe kakazagira ubushyuhe buri hasi ugereranyije n'utundi turere two muri iyo ntara. Mu burengerazuba bw'igihugu naho hakaba hateganyijwe ibicu byiganje ku masaha ku gicamunsi. Ubushyuhe bwo hejuru buzagaragara buri ku kigero cya dogere Celsius 23. Naho mu majyaruguru y'igihugu uturere twaho ku munsi w'ejo ku masaha ku gicamunsi tukazagira ibicu byiganje ku masaha ku gicamunsi. Ubushyuhe rero bwo hejuru buri ku kigero cya dogere Celsius 23. Mu burasirazuba naho hakaba hateganyijwe ibicu byiganje ku masaha ku gicamunsi. Ubushyuhe bwo hejuru bukaba buri ku kigero cya dogere Celsius 28. Umujyi wa Kigali ku munsi w'ejo naho hakaba hateganyijwe ibicu byiganje n'ibihe by'izuba ku masaha yo ku gicamunsi n'ubushyuhe bwo hejuru bwa dogere Celsius 26. Ku munsi w'ejo ku masaha mu gitondo izuba rizarasa ku isaha y'isa 12:03 rirenge ku isaha 12:11 ku masaha ya nimugoroba. Muramuke mugire umugoroba mwiza.